ubukwe bwari buhari nari mfite mariage kuri 30 z'ukwezi kwa gatatu nakoze civil nakoze umurenge kuri 29 z'ukwa kabiri te ni umwanya ndi umugabo mu mategeko ya ndi umugabo mu mategeko tarigeze ubana n'umugore kuko ubukwe twarabuteguye buhagarara bupfa ku itariki 29 z'ukwa gatatu nijoro nijoro saa 7 nibwo itangazo ryasohotse yego bupfa mbese bwapfuye kuwa gatanu mariage iri kuwa gatandatu mu gitondo ni nk'uko bwapfuye kuwa gatandatu mu gitondo kuko bwapfuye n'uwo twageze kuwa gatandatu yego ni impamvu ya habaye impamvu nanashimira ntangira nshimira itorero ndashimira itorero Zion Temple yego ku myanzuro bafata kwa nta mbaraga nari mfite zo kuvuga iryo joro telefone nayivanyeho kwa kwe nabuze icyo nsobanurira umuntu uri bumamagare hari abageze kuri sale ya benshi hari n'abaje mu bukwe kuko benshi bageze kuri sale iruzura benshi bageze ahubwo sibye abo mu itorero hamwe n'abo mu itorero babandi batajya basoma message zo ku nkuri WhatsApp n'abandi batagira smartphone bose bageze ku rusengero nako bageze kuri sale aho turi bukorere dot Yesu ashimwe nitwa Jeremy aguma kubaho tubahaye ikaze kuri Hembura TV uhereye mu mpande zitandukanye z'igihugu cyacu haba mu Rwanda haba mu mahanga ku migabane itandukanye bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV reka tubashimire ko mwaduhisemo kandi ko mukomeza guhitamo ibiganiro tugenda tubagezaho ni byinshi twabashimira comments zanyu turazibona ni ibintu duha agaciro turabakunda kandi tubabwira ngo uko muzajya mushobozwa mujye musangiza n'abandi bino biganiro byacu reka tubashimire ko mukomeje kudukurikira kuri Hembura TV ibiganiro tugenda tubagezaho bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV reka twongere tubasuhuze njyewe ubasuhuza nk'ibisanzwe ndi Jeremy aguma kubaho nk'uko ndi kumwe na mugenzi wanjye ari we witwa Merci umeze ute ndakomeye cyane nta kibazo Imana ishimwe turi kumwe kandi nk'uko bibona kuri kamera bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV turi kumwe na mugenzi wacu tugira ngo atangira twibwira ya murakoze amazina yanjye ni Tuyishime Mugisha Jean Bosco nkaba ngiye ariko na kandi nima nakita ku busitari ni Bobo ya Bobo umeze ute ndaho ndashima Imana ni amahoro cyane tubabwira ko Bosco ni umwe muri bagenzi bacu ko afite YouTube channel yitwa Umugisha Live. Nibyo Bosco? Ya, ni Umugisha Live rwose uriho abari mu mugisha ugaragara uwo mwanya. Urakoze cyane. Bosco waruraho? Ni n'umufilmmaker wabigize umwuga. Umufilmmaker wabigize umwuga. Alright. Kari no mukini wa filme ku buryo bw'umwuga, ni umunyamwuga muri makeya, sibyo merci? Cyane. Bosco rero turagushimiye ko witanze mu kazi kenshi ubufite ukatwemera kugira ngo uze tuganire kuri uyu munsi wa none. Murakoze cyane. Hanyuma Bosco reka dutangire wibwira abantu muri rusange Bosco ninde atuye he akora iki wibwira abantu mbese bakumenye neza. Okay uko nabwiye amazina nayo ntuye mu Bugesera niho ntuye ubu ngubu banitwa Intarama. Kazi nakoraga mbere nari umu engineer narubakishaga ako nkuko bamwe bagiye babibona nkora accident akaboko kavaho iyi n'insimburangingo nahawe undi akaboko kacikiyemo hano akazi gasa nkagagaze ariko ubu tuvugana ni mu bijyanye n'itangazamakuru ndetse no gukina amafilme urakoze cyane merci wowe nta kindi wari ufite akira aho ngaho misengira ikibazo se ni gute nk'umuntu mu engineer wisanze mu mwuga wa sinema wisanga mu mwuga w'itangazamakuru hari ahantu waba warabyize cyangwa n'impano yawe okay urakoze ndimo nakora ama training ku bijyanye n'itangazamakuru yego ariko ku bya filime byo ni impano nakuranye
ko ndabyibuka muri za primaire no muri secondaire naho nize iby'ubwenjeniyeri mu bintu bijyanye n'ama club gupanga ikinamico ni yari uwa mbere kuko ndanaziyandikira tena ntago nge nandikisha ndanazandika ndaziyandikira rero no kuva icyo gihe cyose ninge wapangaga ngo turakina tubitewe n'ibihe turimo cyane cyane mu bigo nakunda gupanga ubujyanye n'iza genocide mu gihe cyo kwibuka mu gihe kigo kibutse niyo ni impano gukina filime yo ni impano n'ubunyamakuru nabwo mifitemo impano kuko sinzo ari ukuntu ngira ama content muri nge n'ama content n'abashaka ama content rwose bangereho nayo ndayaguta yigushakira nkayikubwira uryo ugomba kuyikoramo nkazajyana guha ama episode y'ayo ama content nakoze rero ni impano ariko n'ama training nimo ndayafata muri no minsi yego Bosco urakoze cyane hanyuma reka dutangire udufashe gusenga twinjire mu kiganiro cyacu neza ya mwami mana yacu turagushimye uro kwizerwa kuba duhumeka noye tubikesha uyu mwanya rero atwaye ubuzima hari byo tugiye kuganiraho hano reka bibe ubuzima busohoka muri twe bigere mu bandi kandi ikiganiro uzakira wese kizamubera umugisha uzagikurikira hari wose azicyazubere umugisha mwami mu izina rya Yesu dushoboze tuvuga ubushake bwa dukora ubushake bwawe ubane natwe dutangira ubane natwe dusoza mu izina rya Yesu amen amen hanyuma Bosco ndagira ngo dutangire tukubaza mu minsi ishize hari amakuru twagiye twumva ko warugiye gukora ubukwe ariko noneho ntibikunde ubwo rero twagutumye uyu munsi kugira ngo tuganire kuri iyo ngingo tumenye amakuru mpamo abadukurikiye nabo bamenye amakuru mpamo bamenye se byagenze gute ubihagaze gute urateganya iki bimeze gute muri makeya reka dutangire ese Bosco ikigendanye n'ubukwe bwawe byagenze gute apana ibyo twumva handi wo twihera amakuru nyirizina murakoze yego nibyo ubukwe bwari buhari narifite mariage kuri 30 z'ukwezi kwa gatatu nakoze civil nakoze umurenge kuri 29 z'ukwa kabiri tena umwanya ndi umugabo umategeko ya ndi umugabo umategeko tarigeze ubana n'umugore kuko ubukwe twarabuteguye buhagarara bupfa ku itariki 29 z'ukwa gatatu nijoro saa 7 nibwo itangazo ryasohotse yego bupfa bwese bwapfuye kuwa gatanu mariage iri kwa gatandatu mu gito ni nko bwapfuye kwa gatandatu mu gito ko bwapfuye n'uwo twageze kwa gatandatu yego ni impamvu ya habaye impamvu nanashimira ntangira nshimira itorero ndashimira itorero Zion Temple yego ku myanzuro bafata ko no ku ntego bafite yo gufasha abagiye gushinga urugo ntago bajya babashingira abantu batajyanye gupimisha ntago yashingira abantu atajyaye gupimisha rero kwa gatanu mu ijoro bamagende muri salon de coiffure tukeneye ko tujya kwa muganga nta twe tutarajya kwipimisha so tuba tujyanayo nge n'umufiance tugezeyo rero havukamo ikibazo gituma ubukwe buhagarara itoro rifashe umwanzuro yuko batagomba kudushingira uko basanze umwe muri twe afite ikibazo cy'uburwayi yego nkuko mwagiye mubyumva ku ma social media atandukanye ya nuko nicyo cyahagaritse ubukwe ya Bosco twa mbere yuko tugira ikibazo tukubaza reka tukubwire ngo komera kandi ihangane ya ikigaragara nuko nubukomeye ntabwo ari abantu benshi babasha gukomera nkuko tuba tukubona hanyuma Bosco uwo muntu ntabwo turi mu mugarukeho cyane hanyuma ndagira ngo wenda mbe nakubaza ese mwari mukundanye igihe kingana iki uwo mufiance wawe si igihe gito yatwe tumaranye igihe twe tumaranye iminsi nyine ntabwo nibuka igihe neza ko twari tumaranye igihe kitari gito yakuriye tutaba tuziranye kandi pe mu gihe cyose twamaranye ari ukuntu ujya gukora mariage uvuga ngo nabonye utuntu reka ndenzeho nzatwihanganira yego ariko twagiye gufata decision tugiye cyo kujya gusezerana
nukuri kose ntarabona ikintu ntakwihanganira ibizabaye rero nje kubganye mbifata nk'imperuka yambayo naratunguwe uko nabitekereza siko nabibonye umuntu mwari mukundanye wende giye kitari gito hanyuma mugiye mugiye kubana mwasezeranye mwasezeranye mu murenge hakurikiyeho church service gusezerana mu rusengero usanga we afite ikibazo cy'ubwandu bwa sida wowe uri muzima ndi muzima now hanyuma muri icyo gihe cyose mwamaranye nta makuru ajyanye nuko kwandura yaba yarigeza kubwiraho cyangwa se akabivuga mu marenga cyangwa se we ntiyarabize so ku giti cyanye ntacyo yambwiye twabimenye yaho mese iryo joro impamvu ngo ni imperuka uko iyo nza kuba mbizi nagomba kuba si byari kugeraho ngaho twagomba kwegera abashumba n'ababyeyi banjye wari kusezeranya n'umubyeyi wanjye niwe ni na okay ni nka papa yego wari guhagara umwanya wa papa n'umubyeyi wanjye twarabanaga mu nzu we noneho kandi nawe ni umushumba wo muri Zayoni mbese abashumba bari guhagara umwanya wombi kuko n'uwari kunsezeranya nyine ari kugera ababyeyi babiri yego bari abapapa babiri uko bose n'ababyeyi banjye uko nta papa wanjye mbyara mu maraso uhari wari kwambariye ingofero cyafata inkoni rero kuko nari mfite abo babyeyi babiri nita ababyeyi banjye kandi nabo bashumba n'umushumba wazo ni Rubirizi undi n'umushumba wazo wahoze ari muri paruwasi ya Muhanga ariko bimuriye hanze mu Bubiligi ni Pastor Eric na Pastor Ngaru so rero ntago nari kuba mbizi ngo njye gukinisha ababyeyi nagomba kuba narabicaje mirane nubwo namukunze afite ikibazo byitware mona ariko aho iryo joro byose byaratugwirire muri iryo joro so rore wakubwewe nimba yarasanzwe abizi I don't know ntabwo ubizi ntabwo nzi nta kantu yari yarigeza kugaragariza na gato nawe nta kantu wabona kandi nkubwira ngo mugihe twe tumaranye nta kintu na kimwe numvaga mukekaho yego ko ofet ntabwo twahuriye mu kabare hanyuma reka tuse nk'ababijyana mu byiciro bitatu yego uburyo mwabanagamo icyo gihe biba na nyuma yuko bibaye yego tukiri muri icyo kiciro cya mbere uko mwabanaga utubwiye yuko utabonaga rwose nawe ntiyarigeza guhishurira yuko yaba afite ikibazo ese nawe muganira mumaze kubibona yakubwiye ko yarabizi cyane nawe byaramutunguye cyane amakuru waba warakurikiranye buri ikintu mbayeho iyo nkubaje ikintu rimwe kabiri nk'abantu akuru ushaka kuma ndakwihorera nakira uguhare so gusa ntiyari itangaza amakuru igeze kumuhamagara benshi barabibonye hari amajwi yarimo avuga ko abizi yarabizi ariko we noneho nyuma akazaka we yari yambwiye ko nta kintu yarabizo byamutunguye rero kugeza uyu mwanya sinzi ngo yabikuye nuko ibyo iryo tangazamakuru yaribwiye yuko yarazi ko afite ikibazo hanyuma yemera gusezerana nawe azi ko afite ikibazo burya buri mu kami ka muntu n'umutima we cyane niyo mpamvu uyu mwanya ntacyo mushinjaho nta nicyo nifuza kumuvugaho cyane kubera niwe uzi ukuri kuzuye nabivuga we yivugiye ukuri kwe yego cyane ko nawe yivugiye ko yarabizi akemera ko ukuri tuzirana njye kuri mfite uyu mwanya ni ukuri kwa muganga yego rwose hanyuma reka tugaruke ukwiwe ntago nkuzi ntabwo kuzi mu rukundo rwanyu ko mwabanaga ikigaragara nuko wasengaga iyo uza kuba wa muntu utari mu mana neza mukamwara ryamanye wari kuba warahuye nawe n'ikibazo so mbere ko tunakomeza reka dushime imana yagushoboje yagufashe ikakurinda ukaba utarahuye n'icyo kibazo uwiteka ahabwa icyubahiro kubw'ibyo hanyuma mu rukundo mwakundanaga we kuko yavuze yuko yarazi ko afite ikibazo wabonaga gukunda mu by'ukuri kunkunda ni ikibazo gikomeye
burya reka mvuge kuri iki kintu abantu bakundana yego kuko iki kiganiro turimo kugirana kizabisomo ku bantu benshi bizarebwa na benshi ni nisomo ku bantu benshi bashaka kubana bashaka baba fiancé bafite gahunda yo kuzabana nk'umugabo n'umugore Jarime kugeza uyu mwanya urukundo nkunda ntarwo nzi ariko kumbwira ngo urankunda biroroshye ura definition y'uburyarya arahani nabivuze bazabibona ha definition y'icyo bita uburyarya ni igihe ururimi rwabeshe umutima kandi ururimi ntago umuntu ashirwa ngo urimo ibyo bivuze utema nibyo koko cyangwa kubwira ngo ndagukunda byukuri ako umutima nimara ikintu itakirya ruswa ni umutima umutima gasaba tubwiye jeme kumukuna umutima bose urabeshe uramubeshe ntago umukunda icyo nicyo bita uburyari rero kuba ngo ibyo ibikorwa nabonaga ibyo yangaragarizaga nabonaga ndahamya ko yankundaga ibyo nabonaga ndahamya ko yankunda uko ntago wageza ku rwego rwo kujya gusinya mu murenge mu mategeko udakunda umuntu none se Bosco nk'ubu urane abantu bakundana hari umubano bajya bakunda kugirana cyane w'umwihariko wowe ntawe waba waragiranye nayo ku buryo hari nk'ibimenyetso ubona bikwereka yuko hari nk'ikibazo afite cyangwa hari ikintu afite ari kuguhisha kuko watubwiye yuko iwe mbomo harama ariko twumvise iwe ari kuvuga yuko n'ubundi yarabize kandi burya abantu bakundana bakunda kubwirana amabanga nta buryo nawe mwaba barashatse kubikwereka cyangwa wowe ubwawe ngo wibone yuko ari nk'ikintu aguhisha okay burya iyi kibazo cyavutse niki utabonaga mikoso ukibona mikoso yego ni nayo mpamvu nyine ntajya nkunda kuvuga amakosa y'umuntu nyuma yuko twashwanye kuko nchatse byo ni defandamo sinabibura byanze bikunda yego kuko mu rukundo murabura aramamagara ukamubura ukarakara upagahunda ukamubura umunsi ukarakara aracyererwa ukarakara cyo bitanye ntekereza ati eh takwa muzi twari guhura kaza nyuma y'amasabiri ubona ntiyaravuye ahandi yego so rero ngiye kujya detail ya kuvuga ngo nabona gutu nabantu babantu uyu mwanya mutwitayeho mwarara mwate divorce hanyuma ukiraho rero kubijyanye nuko mwakundanaga ubundi avuka hehe no ku murindi ni hano muri Kigali mwahuriye he bwa mbere mumenyana bwa mbere na mbere tujya ku muri icyo gihe cyo tarinjira mu rukundo yego twahuriye mu bukwe ego tutarinjira ibintu bintu by'urukundo turamubukwe kwa njamba coordinateur w'ubukwe cyangwa ubwo mwari mwambaranye oya sinya nambara kubera yuko tuzi hari abantu benshi bakunda kwambarana mu makwe ikaba intandaro yo gutangira umubano wabo kuva mbayeho yego kuva niswe nge nta bukwe ndanjya mwambarira ahubwo rekana no yamarimari no mu coordinateur w'ubukwe yego barabigize umwuga gendishyuza bukuko koredina ubukwe bwawe bukagenda neza ya masaha ngonga masaha iyo cyerero ya mafaranga baguca ku rusengero ndayagusubiza ndabworoganiza kuva butangiye kugera burangiye amasaha uko yagiye mu yapanze aho wirwariza ni muri reception ku n'imiryango kubakanira biragoye ariko guharanira kutererwa mu rusengero n'icyo abizi kare byo bibakereza cyane ahoho mamagaze bwumwe ndabikora neza cyane rero twahuriye mu bukwe ndi coordinateur abona ko mbikora neza benshi twagiye duhuriramo akabamaganyo nkabana n'ibiraka tutangira tuganira gutyo nza kumenya ko ari umukristo mu bukristo rero numva nanjye ndi umukristo ngeze igihe cyo gushaka uri umukristo usengera muri Zion Temple we yasengera asengera he muri Vivant yego ya Nyarugunga Kanombe yego rero nkunimba ari umukristo nawe ni umukristo dukundanye pwe twahuriye mu bukwe mbere duhura yego hanyuma mwaje gufata umwanzuro wo kuvuga uti
reka dupange urugendo rwo kubana uwo mwanzuro wo waje gute nyine nibya nibitangira muri inshuti munyarwanda wangu kintu ryo gahagiramo twakinye tumenyana dukina dukundana dukina dusezeranye nubwo bitakunze ko biba neza ariko muri icyo gihe cyose twamaranye yego ntacyo mushinje wow. Ni imbere y'abantu bazareba kino kiganiro muri icyo gihe cyose twamaranye ntacyo mushinza keretse ibyo byabaye finale ya ntacyo yankoreye navuga n'ubundi ngo yongeye mu kindi gikomere oya ahubwo nari ntangiye gushima Imana n'uwambazaga wese abati cecekana huyu narasenze kuko nari mbonye unyemera ukundi yego nyuma yuko nkoza accident hari benshi banze Jeremy ahora nabizimo ndabizi kandi bakanyangira atari uko ndi mubi bakanyangira ikibazo mfite ari kubera ubumuga ufite ubumuga mfite bakabishura bwatewe na accident avuye ejo bundi nta nubwo ari kera 2021 ku itariki 22 z'ukwa 10 nibwo byabaye muri covid cyanyuma ya muri covid kirimiragabanyo irimigabanyo eh nibwo nakoze accident uruba siko navutse hari ibikorwa turi buvuge nyuma bazabona mu buhamya bwanjye uko byagenze rero navuga ko muri uno mu ruhande rumwe nanamushimira yego yampaye urukundo mu gihe ntari ndukwiriye yego yanyegereye mu gihe ntari mbikwiriye anyitaho mu gihe ntari mbikwiriye numva ko ngeze mu gihe cyo kuba mbonye umuntu wemeye uko mpagaze yemeye ubukene bwanjye yemeye ubumuga bwanjye byose arabyemeye so rero niyo mpamvu ngo mu gihe cyose twamaranye kuba yari yemeye gusa no kubana nayo yego nabimushimira yego niyo mpamvu uyu mwanya nubwo byagenze kuriya nyine nuko byagenze sinzi impamvu yabyo ariko yari kintu nahise nibaza uriya gutegura ubukwe biravuna yego kandi biragoye pe ya noneho ugize ikibazo nk'icyo ngicyo ku munota wa nyuma donc ni nkaho nubundi byabaye kwa gatandatu kandi uko gari buri kwa gatandatu ku bintu byabaye kwa gatanu nijoro ntaho bitane no kwa gatandatu hari byinshi wari wa depanshije muri wowe wese wumva umeze ute mu mutima wawe bikibaho ngo muri kumwe kwa muganga urabona iyo gikomereka ndabivuga nk'umuntu wakomeretse ntago yita wumva uburibwe kuko ni ikintu kiri tradan ni ikintu kiremereye jyewe mwanya byageze no kwa nundi mu gitondo cy'ubukwe nshaka kwitegura ngo njye muri mudote n'uyu mwanya mbeshya abanyarwanda batuye isi ngo ndari nabyumva naba mbeshya sinumva ibyabaye sinumva uko byagenze watwibutsa ubukwe bwari ku itariki zinga kuri 30 z'ukwa gatatu ejo bundi 30 z'ukwezi kwa gatatu 2023 ejo bundi kuri akwezi gushize abimenya kuri 29 z'ukwa gatatu iki mutari mwaripimishije mbere hose mbere mwagiye mu murenge gusezerana mutaripimisha cyo gisubizo rero kugisubiza ndabizi ko cyatsinda benshi Jeremy ndabizi neza ko ari nabantu benshi uyu mwanya babana bapi byagiye kwipimisha kunda hari nabakora amako batabanje kwipimisha nibyo mvuga nyine bagiye kwipimisha uko bagiye kubyara umugore yasamye bakaya kwipimisha kubera inda kubera iki hari umukobwa nyamona uvuga iby'imivugo yavuze ngo ayurukundo danje pora ariko bibaho ubusa ubu ngubu umubano wawe nawe uhagaze gute nge nicyo kintu cya mbere mpise kintu ushaka cyane ku mutima ariko tuwugeraho reka ndumva mfite merci ndumva mfite nshaka nanone kumubaza ku bijyanye n'ubukwe mbere yuko tugera bamaze kwipimisha nuko babanye uyu munsi hanyuma nagira ngo tubwire wari waratanze invitations yego abantu bari baragutwerereye na mwari wari waratanze inkwano byari bimeze ibijyanye no byose wari wabisoje ha muntu n'uyu numwe nari nsigayemo n'igiceri cy'icumi
ana kwa kundi uvuga ngo ndaguhaya aninza yaguha nyuma sare wari wayishyuye ibyo kunywa no kurya iki byose nta kibazo niki na kimwe abe musi aba dekorateri umudekorateri yari yadekoye yarongeye arazaramanura yarongeye arabiseye sibyo byarangiye yadekoye aba kameramani abantu bankurikira ku mbuga nkoranyambaga ne nakoze link ubukwe bwanjye izindi mbuga nkoranyambaga ukoresha ni izihe kugira ngo nabagushaka bajye bakubona usibye kumugisha live ukoresha TikTok ni umugisha live cyangwa Evangelist Bosco na YouTube umugisha live Instagram ni Twishime Jean Bosco na Facebook ni Twishime Jean Bosco na X ni Twishime Jean Bosco so arera abari bakurikira abankurikira cyane nenasohoye link yaho ubukwe buri bunyure bwari live kumugisha live kuba live kumugisha live ni ukuvuga ngo wari wamaze go streaming cyane link yari yasohotse wari wasikeje arinze yego urumva abari gufilima wumve gukoresha live ni ibintu bihenze cyane kandi bari bishyuye bari bishyuwe amafaranga wari wayatanze mbese ubukwe ni nkaho bwabaye nadawadze ubundi byageze kwa gatanu nge ntuje mu mutwe kuko ubukwe bwawe nabuteguye kare kandi mutegura mu byiciro buri kwezi nakoragamo ikintu bwatangiye mu kwezi kwa 12 mu kwerekanwa mu gufata irembo mu kujya mu murenge kubwo urumva mariage yari giye kuba haburamo haciye mu kwezi mvuye gusezerana mu murenge so rero ibintu byari nabiteguye kare nta kibazo na kimwe nari nsiga kwa kuri wango mfite stress imyenda nayigeze kuri sare kwa kane yera yageze kwa kuri sare kwa kane mbese kwa gatanu kuva mu gitondo nari relaxe rwose nari meze neza nta muntu mpamagara ngo iki niki kiri wari ready mbese kuri kimwe cyose cyane rero ibintu byose urumva narishyuye byose byakozwe amafaranga mbese yose kubera ko mu mereho yanjye nirinda stress y'ibintu ndimo bashaka ibintu byanjye mbitegura neza ku murongo nkuko watubwiye uri coordinator mu bukwe urumva ubushaka ko ibintu byose bigenda neza uko biri rero ngewe ne nakoze ikintu cyo kutaba ngo reka hari ukuntu utegura ibintu uvuga ngo uyu reka mbe mwihoreye hari abasore benshi babikora gapu imodoka nibura wishyura barateranya uwo mwanya bayishyura agashyira ku mufuka oya njye nabereka nishyura birangire imana ica inzira ukundi nta muntu nsitaresheje kandi bantwerereye ibaza umuntu uko yagutwerereye kuko ufite nimba njyewe narakoze agisida nta mafaranga mfite nta kazi ngira gafatika kanye kampemba buri kwezi akazi kanjye ni ugusenga akazi kanjye nivuga butumwa urundi ibyo byakozwe byavuye mu bantu noneho nongere mbishye abantu kuri sare oya niyo mpamvu ibintu byose uwamaga amafaranga yazaga afite icyo akora njyari abantu namaze amezi abiri bishyuye nk'abahe nk'abakameramani nabishyuye kera yego ni narabukinze kuko n'abantu tuziranye dukorana rimwe twakoranaga rimwe na rimwe mu biganiro runaka so rero narabishyuye kera kugira ngo batajya no mu kandi kazi ngenda nitegura buhoro buhoro kwa kundi ufite umuco wo gushyira ibintu ku murongo bizabe nta stress ufite ibintu rero byose bibaho nta kintu na kimwe imana mwari kuzakorana muwe na murazabireba muzagire aricyo mushinja ubudekora narateruye gutya nayo muhaye mu byiciro bintegurari cyarimwe nanone nagiye kuterura imyenda naramwishyuye byose byararangiye atavuga ngo ndamwishyuye arangije dekorasiyo ya mbere wapi kandi byose byari byaravuye mu bantu ntama nateguye ubukwe nta mafaranga mfite kubera ko wowe uzi kubana ndabizi nsanzwe nkuzi uzi kubana abantu baragukunda kandi ukorera imana n'umutima wawe wose byaranagaragaye kuko iyo uza kuba uri umuntu utari mu mana neza uba warahise uhura n'ikibazo birumvikana
ubu tuba tuvuga andi magambo atarayangaje. Mm. Hanyuma rero Bosco, reka tukubwire ngo ihangane, komera, kandi bakunzi bacu, bakunzi ba Hembura TV, dushyigikira uyu muvandimwe mu buryo butandukanye, uko Imana igushoboza, ushobora no kumubwira uti ihangane, nabwo waba umuteye inkunga ikomeye, waba ufite n'amafaranga ukamuha mituyu, ntaba ari wenyine, dufatikanye, araza kuduha nimero ye, turanayishyira hano, muraza kuyibona. Bosco, reka tukubwire ngo ihangane. Asante. Hanyuma turagiye, tugeze noneho ku munsi wo gusezerana, wo kujya gupimishwa. Byaje bite kugira ngo babapimishe kandi ubukwe bwegereje, Bosco? Natangiye vango ndashimira itorero, ni gahunda z'itorero Zion Temple rwose, mpereye ku mushumba mukuru Dr. Paul Gitwaza Aposto, hagera ku bashumba bo yandi maparuwasi, we n'abatabikoraga bibabera isomo. Rero paruwasi ya Rubirizi nari ngiye gushyingirirwamo yo ntishobora kugushyingira itakwijyaniye kwipimishiriza. Rero ni itorero ryatujyanye, ni itorero ryatujyanye kugira ngo rikingire abantu bafitiye icyizere. Yego, kuko nta nubwo ari njye nawe twagiye byabaye ndi kumwe n'abashumba. Yego, byabaye ndi kumwe n'abashumba, n'abashumba b'ubwabo bifatiye ibisubizo mu biganza byabo. Nta nubwo twajyanye mu cyumba turi twenyine, babifashe turi kumwe n'abashumba, n'abashumba nibo bafashe ibisubizo. Ni ukuvuga ngo bari bati ubundi umuntu busanzwe abapasiteri bamupimisha ryari mbere yo kumusezera? Ubukwe bukaba ahubwo nicyo nasaba, kuko nk'ubu ari gahunda yaje yo kurindira amezi atandatu. Buri mezi atatu bajya babapimisha mbere babimenye, mbese bijye ko iryo joro bagiye bari gukonfirma ako bazajya babikora mbere, ariko ntibabikora neza cyane. Rero ubundi bagupimisha buri buke ubukwe bukaba. Yego, reka dushimire Zion Temple n'itorero ryacu ryaratekereje icyo kintu. Bakavuga bati ntabwo tubasezeranya tutabanje kubona ko aba bana bacu ari bazima, ko batanatwite. Hanyuma rero bafashe uwo mwanzuro, bagiye kubapimisha hehe kugira ngo tubibwire n'abantu muri rusange? Hanyuma ndagira ngo ugire icyo tubamamarije. Oya, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye rwose. Azatugazishyure. Ambere nta ni clinic iri Kabeza yitwa nimba yitwa Consol. Yego, ndatekereza y'umugabo witwa umuvandimwe niyo Zion ikunda gukoresherezamo, aho yadukonfirme twagiye Polyfarm. Yego, twasoreje muri Polyfarm. Aha mbere mwagiyeyo musanga bimeze gute? Aha kabiri musanga bimeze gute? Nyine twagiye hose ikibazo cyose ari kimwe. Ni ikihe basanze ikibazo? Bitubwire neza. Ihangane biratuma ninjira mu bintu cyane. Biragoye ariko ihangane nyine uyu mwana ndi mu maranga, ndi muri nge ko sinshaka kumuvugaho cyane. Ahatatu wenda batumva ko namushyize hanze, atumva ko ndi kumukomeretsa, ndi kumuseseresa, ndi mva ko namwandagaje. Nyine ikibazo tukivugwa ko twasanze gihari, kuko urabona no ku mbuga nkoranyambaga hari ibyo we yatangaje. Twasanze afite inda, afite na sida, afite atwite, afite na sida. Ahambere mwagiye bagiye kubapimishiriza basanze aricyo kibazo afite, ibipapuro birahari. Naha kabiri kuri Polyfarm nabo basanga kandi bafashe ibizamini bitandukanye bitandukanye. Bakoresheje ibizamini bibaho bitandukanye. Yego, hanyuma barabapimishije basanga ikibazo kirahari. Yego, abantu hanze biteguye ubukwe. Icyo gihe hakurikiyeho iki? Njyewe nta nubwo nzi wabitangaje. Ariko ubwo urumva amahirwe arahari, famiye yanjye n'itorero. Famiye muri rusange n'itorero njyewe. Niyo umuntu yagira famiye avukamo, ariko nyine hari igihe itorero aba ari ihedinze ubuzima bwawe. Rero itorero ni ryo ryifasha mu buzima bwose, mu mibereho yose. Urumva rero ubukwe bwari ubw'itorero, ibyinshi bye byanakozwe ni itorero, nuni ni abanyetorero.
rero urumva kandi bijya bajya kudupimisha twajyanye n'abashumba babanye b'itorero twe tukubiye n'umushumba ari we mubyeyi wanjye wa pasteur w'imuhanga ariho narindi muri icyo gihe turi kumwe n'umupano mu pasteur wa Rubirizi urumva rero communique yarihuse abakagombye kubimenya bahise babimenya direct gusa ari baba wenda nk'inshuti zanjye ku ruhande kwa ntambaraga nari mfite zo kuvuga iryo joro telefone nayivanyeho kwa kwe nabuze icyo nsobanura umuntu uri bumamagare hari abageze kuri sale ya benshi hari nabaje mu bukwe kuko benshi bageze kuri sale iruzura benshi bageze ahubwo sibye abo mu itorero hamwe nabo mu itorero babandi batajya basoma message zo ku nkuru WhatsApp nabandi batagira smartphone bose bageze ku rusengero nako bageze kuri sale aho turi bukorere dot bagezeyo ahubwo bamwe bavayo baza mu rugo bamaje kumenya ibibaye narashimira abaje mu rugo mwanya arimo pare arimo ari kusabira arimo n'umuhanzi wanjye bahise baza mu rugo direct icyo gitondo ya rero harimo n'abageze kuri sale bataramenya amakuru bari n'abagejeje saa yine bari buza muri reception nimugoroba ndabyuka hari uwamamagaye kwa ntamahwe kwitaba nari mfite kwa ndibana njyewe n'uyu mwanya ndi mu nzu njyenyine yego noneho nyuma yaho uri ku mugoroba nka saa 8 saa 9 arahamagaye agatelefone nkaho nabohereje mesaje ngo umuntu ufite telefone ya Bobo ngo mwaturangiye ngo ahantu ngo sarire nabona iyo mesaje amarira agahita ashoboka numva agahinda karanyisha cyane nkahita amuhereza mesaje nta mariyaje igihari Bobo ntabwo ko agifite noneho icyoroheje nyine yuko icyo gitangazamakuru nk'umuntu uribamo bahise bagerageza gukora inkuru kugira ngo n'abatabizi bahite babimenya direct rero benshi agenda bibona kuri social media n'uyu mwanya hari abataramenya ko ntakoze ubukwe bamamagara ngo mbese batabonye posting mu mafoto y'ubukwe nkafata umwanya wo gusobanura ni benshi hari uwamamagaye ejo n'umusiyoje aranyegisiga tumbabarire nagize ibyago ngiri wakoze mariage nanjye nagize ibyago turi gushyingura atari ko noneho ndashaka kugutwerera umaje gutuza ntibyihorere agakubitwa n'inkuba n'uyu mwanya ndabizi ko hari abataramenya ko ntarakora mariage bibategere ibibazo ahubwo kuki adapostinga hari n'uwanyandikiye kuri WhatsApp inshuro nyinshi yihangane na n'umwafana ntabwo abonye uburyo aza aranyandikira ngo ese kudapostinga amafoto y'ubukwe nanze kumusubiza Nabusubize abenshi barabona iki kiganiro nizere ko baragenda basobanukirwa akaba ari nayo mpamvu turimo kugenda tugikora kandi dukomeje kubwira ngo komera hanyuma icyo gihe kirabaye uyu munsi nyuma yaho waba warabashije kuganira n'umufiyanse wawe cyangwa se n'umugore wawe kuko mwarasezeranye redi ubu n'umugore wawe mu mategeko ugiye mu irangamimerere ndi umugabo uri umugabo ntubatse yego ubu rwose nta kintu nemerewe gukora adasinye yego niko bimeze so twabaganiriye twagiye tubiganiraho nyine numva ntabwo twabura kuganira kuko byanze bikunze tugomba no kuganira nyuma y'ibi harakorwa iki rero nibyo biganiro turimo yego hanyuma se wabashije kuko yavuze ko yari abizi wowe nta makuru ufite nyuma yaho waba warabashije kumubaza uti kuki wankoreye biriya uzi ko wari ufite ikibazo nukubera iki waba warabashije kumubaza impamvu twa nyine twagiye tubiruma nk'abantu bahuye n'icyo kibazo ntibabura kubiganiraho ariko nyine ntabwo ari ibyo gutangariza hano hari amabanga menshi yacu bwite nyuma ya hariya nyine niyo mpamvu navuze ntanifuza kumuvugaho cyane oya uyu mwanya ubwe ibyo yaba yarivugiye ndibaza ko iki kibazo bakimubajije yaba yaravuze ko impamvu ari iyihe
wese kuri ku mbuga nkoranyambaga we yaba yaratangaje nta mpamvu yatanze nye ntayiriho ariko we hari ibyo mwaganiriye ako ari ibyo twaganiye nibyo tuganiranye ku giti cyanjye ariko byacu bwite umva utavuga oya ntago mnacora kubivuga kuko nabwiye ngo n'uyu mwanya wo kwandika umuvugaho ntago ari niwe wakivugiye ibyo bindi yenda shaka ku okay afite abakunzi be afite n'inshuti ze n'ugomba kuganira n'inshuti ze nanye mfite izanyu mwandi kuganira n'inshuti zanyu inshuti zanjye rero wenda n'abazadukurikira bagakurikira bakumvamo biki sinifuza kuko hari ikintu tujya dukora Jeremy nubwo yaguye muri biri nanye mfite intege nke yazanye nawe afite intege nke ze bazihishuriwe nta wakongera kumvuga neza yego niyo mpamvu kenshi y'abantu batandukanye umwe ahita ajya hariya he n'undi yari mubi hoya ubu twicaye twese hamwe tukaganira hari n'igenda wasanga no muri ibyo byabaye kugira ngo yanajye no kuba yabikora yagira gute wenda mbifitemo uburi uruhare hari ibyo wenda yansabaga ari byo yagira gute ugasanga nanjye sindi shasha yukorega abantu tuzi guhisha ingeso ahubwo yafatwa waguye mu cyuho yego rero niyo mpamvu we ntago nibye ahubwo w'ukuri kwe tubishoboye twazamuganiriza nibyanyu atwemereye yego aha hanyuma kimwe cyo watangariza abantu ku byo murimo kuvugana nyuma y'icyabaye nyuma ya biriya murimo gupanga iki ntago kiracyari ibanga muzakomeza mubane nk'umugabo n'umugore ibintu byo ku divorce byo gusesa amasezerano ho ni ngombwa ni ngombwa byonyine rega Jeremy cyizere cyiza ni nk'amazi iyo kimenetse ntikiyorwa urugo rugo niyorwa niyo twabana ntago ese ubu nitwabana dute yaba ari rwa rugo rw'imirwano ntago bishoboka nta byishimo rwaba rurimo yego urakoze cyane hanyuma birumvikana ko ni ugushaka uburyo muzagira divorce ni na ngombwa kugira ngo ubashe ku ubundi wumva nyuma y'ibihe waciyemo tugeze nyuma yabyo wumva uzongera gukunda ntago mbizi kuko ariko nanone nk'umukristo ufite kwizera mariage nziza irenze yari igiye kuba izaba mu gihe ntazi nimbi zabera noho muri beki arena simbizi ariko ho noneho ninyitegura izabera ahantu hagutse meya nzashaka nk'ikibuga ntibashyiremo ihema ikaba ni nka konseri ariko ubwo mariage nk'umukristo igomba kuba kuko ubuzima mu bantu bose harimo abantu bose Jeremy ntitukemere ko ibikomere biba igisika biba igikuta cyo cy'ejo hazaza oya ahubwo igikomere nk'umukristo cyakatubereye esikariye urwego rwo kutugezaho imana yagereye erega nta kigeragezo nta shimwe imesa ishimwe ryacu riva mu kugeragezwa reka mbwira n'abantu bari gusenga uyu mwanya muvuga ngo mana wanyiyeretse mana irakwiyereka kandi kwiyereka mu buryo bwayo nyine tu butandukanye n'uko dutekereza icya kabiri ni umuvugabutumwa ni umukristo ahubwo biri kwiyongera ibyo kuvuga urabizi ko njya ntegura ibiterane byo gushima imana igiterane mperutse gukora umwaka ushize nakoranye na mapasiteri wa Theogene uriya Nzahuke biri kwiyongera nagikoze nshima ku kaboko urumva rero ibihamya biracyaza ibyo kuvuga biracyaza ibiterane birakiyongera nacyo mukitegure vuba hanyuma Bosco
tugenda tugana no ku musozo yego mbere yuko tukubaza inama wagira abantu batandukanye ikuri ku mutima message waha abantu merci nta kibazo wumva wamubaza wowe giye bisa n'ibintu byandenze kubera ko yahuye n'ibintu bikomeye cyane abantu benshi byagora kwakira ariko ikintu na bo bitewe n'uko numara kakanya amaze gukomera cyane nakwibaza ngo ese ubu ngubu mu byuri gutegura uri gutegura ibintu by'urugo vuba cyangwa se ni ibintu noneho usa nkaho waretse Burundi nta kibasubije ariko icyo kibazo bo wari wakivuza ariko usa nkaho ugikwepa utubwira ko ari ibintu by'amashimwe uzategura igitaramo cy'amashimwe sinzi ukuntu wowe uri kubitegura kuri aka kanya ubukwe vuba yabavuye he sinjya ntende okay reka tuvuge ko uyu munsi ashobora no kuba umuntu agukurikiye akavuga ati reka ngiye guhoza Bosco amarira yarise karibu witegwe kuhita umwakira witegwe guhita umwakira ariko avuye ku Mana ubushake bw'Imana nawe bakobwa muri kudukurikira kabisa iri yeruka mwitegure kuritambutsa kubera ko umva yuko Bosco akeneye umuntu ntago ndi ntagondwa ku mvugo y'Imana aho ni sawa ubushake bw'Imana nuko aho ni sawa ku bushake bw'Imana ntabwo wabusubiza inyuma oya urakoze cyane hanyuma turagira ngo tukubaze abasore hari uko witwaye muri ibi bihe bishobora kubera isomo abantu benshi nubuhe butumwa waha abasore bitegura kurushinga cyangwa se bari muri fiansa mu gufiansanya ijambo rya mbere mugira ukuri umuntu akwanga ariko akwangiye ukuri kwawe kuko ikinyoma kiratinda ariko ntigihera ego ikinyoma kiratinda ariko ntigihera icya kabiri mugire kwizerana ariko nturenze urugero ujye unagarura mu bwenge ureka mbagumure ujye ugaruka no mu bwenge niko kuri amarangamutima areke kugutwara cyane kuko nyine utaribwa ntamenya kurinda ubu sinshobora kongera icya gatatu nyuma yo kugirana icyizere mwifate mwirinde niba muri abakristo kuko nyine icyaha nacyo kiratinda ariko cy'ingaruka zacyo kiraza imana irababarira icyarwo ashobora kugikora uyu munsi tugasambana ariko imana ntabwo igikura ingaruka zacyo niba nsambanye iyo nda ndayitera cyangwa uyiterwe iyo ndwara uyizane cyangwa nyizane rega sinabari mu rukundo gusa n'abari mu ngo ubundi ugiye gushaka iki wadafite n'abari mu ngo n'abagabo n'abagore ni iki ugiye gushaka ahandi wadafite urwo rukundo uri guha abandi utahaye uwo mwakure mwashakanye mwabyaranye ni rukundo nyabake byose rero mbikubiye hamwe yaba ari muri fiansa yaba ari mu babana menya aho uhagaze uhagara ushikamye nk'umukristo kuko ni muri umukristo kandi ni muri umupagani nabwo ihanitse ukizwe kuko kudakizwa kwawe hari ingaruka yego murakoze niki wabwira abakobwa inama wabagira he kanu kagujya gusezera akantu ko kujya gusezera kasezerasiyo nasezerasheni mwa bakobwa niko kabakoraho karaje kabate habi aho bujye ngo narinzi yuko byabagaho mu mico ya kera bagiye gusa n'ubu ngubu se biracyahaye birubu kuko reka tujye tubwiza tuvuga ko ariyo ntandaro sirabwe ko n'umufilimi n'umunyamakuru yego kaba n'umufilimeka ureka turaje tukivugeho vuba ubu turi mu buhamya kuko niho nibyo byeze
urasanga nyirabyatsi afite se byatsi na muna wabyatsi na none se ubungu ufite utanga amayinite w'umutegera w'umutemberana w'umuhemyenda none hagasigara afite urizo ryo guhitamo ufite gahunda ubuse kusa kumva umuntu abafite abo bantu benshi batandukanye baba ex biwe ubwo iyo gahunda ya sezerasiyo wari uri kuvuga yayibakora muri abo bose koko hari igihe abafite undi yemera kubarusha akaba ari wenyine asezera kajya gusezera ko cya bose akanabasezera si kabasanzwe abipevera bose ari ukuntu wari uvuze ngo ushaka kugira uburyo uzabitambutse byigisha abantu ni gute wigisha abantu ukurikije ibyakuba ukurikije ibyakubayeho yego ala matopic atangiye agiye gusohoka vuba aha yari meze nka deba ni deba zigiye gukorwa vuba aha cano ya mbere bizanyiro ni kumugisha live yego iki ahandi no ko hano nyine naho bizahanyura kuri humura na hembura tv naho bizumubyitege bizaza yego yewe hari nindi kuri kwihumure izo ni cano navuga tugiye gukorana kubikoranaho cyane mu gihe kiri imbere tutaramenya ngo ni ryari ariko biri coming soon murabona trailer yavuze vuba hanga babyiteguye cyane ariko ni akasa muto uramene umuceri hasi umva noneho agiye gushya ariko nahoze ndeba kuri kumugisha live nabonye akantu agafilime washyizeho hari n'akandi kantu ka trendinze kawe utera ivi ngo nateye ivi na raporo ahubwo nicyo kintu nashaka kukikubaza nabonye utera ivi ndavuga se Bosco nyuma y'ikibazo kibaye yaba ari irya mbere ndi kwiyibutsa yaba ni prank yari ari kudukina cyangwa byaraducanze iriya gahunda yo gutera ivi bimeze gute iriya ni proje mfite ni filime ndi gukina ni true story ndi gukina abategereje kumenya ubuhamya bwanjye kugira ngo Bosco ninde muzamubonera muri iriya filime so hasi maje gusohoka episode imwe iri kumugisha live iriho yagezeho tena imazeho umunsi kandi ndashimira abarimo barayireba comments zanyu bayakiriye neza cyane arimo baransaba ibindi bice rero mu ntera ingabo mu bitugu iranditse ariko kuyisohora byanze ese mbeshye iranditse kandi imeze neza ndabizi ko mwayikunze kuyisohora byanze hakenewe production cyane bakunzi ba Hembura TV mukomeje kudukurikira murumva yuko hari igitekerezo cyiza cyane kandi burya true story iba ari ikintu cyubaka sosiyete nyarwanda n'isi muri rusange ikintu kijyanye na production rwose kigomba kwitabwaho cyane hanyuma nako kanga gusa umaze gushutinga cyangwa n'utundi wamaze gukora natwo uza kugenda ushyiraho vuba hari tushutinze dukeya ariko nashutinze episode ebyiri zonyine amaje gusohoka imwe ubwo urumva indi niyo isigaye numva iya gatatu sindamenya ngo izavahe ariko kubera ko nivugabutumwa ntiri inyuma ya gikristo ni filime ya gikristo igaragaza uko umukristo akwiriye kwitwara nyuma yo kuba yahura n'ibibazo abantu bakamuvaho bakamushiraho ni filime ishingiye kuri ya gisida yanjye igaragaza ibintu umuntu ikindi cya kabiri na leta ari leta harimo isomo igaragaza uburyo abafite ubumuga bahabwa akato batabwa barekwa ibibazo bagenda bahura nabyo ariko bikongera bikagaragaza ko wa muntu ufite ubumuga hari icyo ashoboye hari aho yagera aho bizagera bikagaragaza ko hari icyo ashoboye ari aho yakwigeza kugaragaza mbese ko ubumuga bw'ingingo atari ubwo mu mutwe icya gatatu nanakangurira abafite ubumuga hari umuntu umugara ukuguru akafite ubumuga bwo kutagenda akafite ubumuga bwo kuba adafite amaboko ariko mu mutwe no imitekerezo igahita imuha ko atagishoboye ejo tukamusanga ari mu muhanda
tukamusanga ari mu biyo byabwenge none se ubuko namugaya amaboko tubwizanye kuri nta mutagira ngo yana bangwa afite family ikomeye ntayo family yanje n'ugusenga ubu tuvugana ndibana mu munzu ya ngenyine naho ndi muntu mbana nawe none se ubu ngubu duye mu muhanda sibyo kwa nifite mibazo byanje muri nge wapfa kumenya uko mbayeho wapi birahesha imana icyubahiro birahesha urwanda icyubahiro nawe ubwawe biraguhesha agaciro kuko nimba urwanda rusurwa rugendo umuzungu agasangura ambaraye hariya uryamye hari mu muhanda ngo uyu ko ngo wacitse ukuguru wacitse ukuguru hari icyo wakora hari icyo wakora wowe wacishoboye hari icyo ushoboye ahubwo imitekereze iraguha iki urimo urasebye urwanda ese wegereye ubuyobozi urabwira ngo nshoboye gukora iki nimba udukurikiye ufite ubumuga arabaracaho nimero zanjye wumva ko ntacyo ushoboye uze kumpamagara ngufashe Bosco reka tugushimire hanyuma hari abantu bajye bagirana ibibazo kumbuga nkoranyambaga hari amazi imisi bavuga umugabo yarantaye gutya na gutya wagiye ubikurikira wenda si ngombwa ngo mbige mbibaho cyane hanyuma niki wabivugaho kuba wowe urabona wowe hari ibyo udashaka kuvuga ku muntu mwari kubantu umuhari ibanga umufitiye ariko abandi ukabona bagiranye ibibazo bigiye hanze bafite abana ntabwo ari byo niki wabivugaho ntabwo ari byo abwo ntureba abaye n'ubu kuba naraje ko ari ibintu byamenyekanye ku isi yose byari bizwi n'abisi yose yaba ari gatanya yanjye nawe nta nubwo wamenya ko twatanye kubera iki kubera ko wa mwana wanjye nakurikira kino kiganiro ndi kuvuga mama we nawe azakura afite icyo gikomeye wowe mudamu we mugabo ugeze igihe cyo kujya gutaranga umuntu mwaryamanye mu buriri mwabaye umwe umwabyaranye uri okay mwebwe tubareke muri kwica abana ahubwo icyo nsaba na leta bihagurukire ese ubundi umunyamakuru we ujya kwemera ko umuntu ajya gutaranga urugo bivuze iki muri gushakamo indamu bahemukira abandi ariko muri kwica urwanda rw'ejo urwanda rw'ejo niba abana babo arakura afite igikomere nava kuri kamera umubyeyi umwe utavuze ahita abwira abana ati mwabonye so cyangwa nyoko tidose ariko udutaranga umwana azakura avuga ngo iyo mama cya data tabagaho ariho turi kuvana za marine mu muhanda njya nsangira nkunda marine cyane nyatsangira nazo nkazifata nkajyana mu rugo tugasangira nabyo wenda ari bikorwa ni gutegura imana ni inshoboza kandi n'abantu niba binshoboza bakanshigikira tuzabikora hari abana bari mu muhanda nageze no mu miryango yabo atari uburara bafite ahubwo ari amakimbirane ari mu miryango nge ndimwe umwana arambwira ati tujyane nimujyane ndakubeshya tujyayo ku mugoroba nicara ahantu batazi ko mare numva amatika ahari arambwira ati ngonono ndaba muri ahantu ndakuriramo mereno fazaye najya mu muhanda nzashidukanisha ababyeyi rero ntago ari byo kujya gutaranga gusohora amabanga y'urugo rwanyu si byo nanjye umwanya y'uko naje gusobanura iby'ubukwe sinaje gusobanura iby'urugo yego ya hanyuma dukomeje ikiganiro turagana ku musozo ariko ntiturasoza kubijyanye no gukorera imana urabona iyo umuntu akorera imana dukorera imana ariko turabantu hari igihe ushobora guhura n'ibibazo cyangwa se akaba nabahura n'ibibazo nawe hari ibyo wahuye nabyo harahura n'ibibazo bakacika intege mu mitima yabo niki wababwira kamere nko ku muntu ugishaka kwiyahura uhunze isi murashaka kwiyamura ubuzima ese aho ugiye urahaza aho ugiye wari wahabona wari wagaruka kuye ngo ndimo ndajya hameze hatya kwasanga ugiye kubabara kurushaho
birashoboka ko nituhazi wamwe nimba ni jari ma kugira ngo urware n'umwanzu utabona warwana n'ubona none we urimo urashaka kwishyira utareba icyakabiri ntago imana yemera wiyahuye ni icyaha uburimbutse urimo urajya he ariko icya gatatu kwihangana bitera kunesha niwihangana ubundi twakaba Dawidi twakamwigiyeho Dawidi yabaze abana ba Isiraheli kandi ariko se Imana imuzanira ibihano bitatu emera abanzi bawe utere inkota imyaka itatu hari ufate Imana iteza mugiga mu Isiraheli nimara amezi atatu cyangwa se marayika manura inkota iminsi itatu Dawidi arabararabararabarara bireba ati rero kugira ngo ngo ahandi ngo mu biganza byawe kubera icyemezo iyi Dawidi n'ubundi yihaye Imana yego rero yaba ari mu bibazo urimo wizaniye ko ari byo wizanira ko nimba n'uwo muvandimwe nibyo yizaniye nimba ugiye gusambanya n'ukazana ikintu nicyo wizaniye wikumva ko ubuzima burangiye Imana irababarira icyo nicyo cyame niyo mpamvu ntamutera amabuye ahubwo nsaba fiyansa wanjye amwegera inshuti ze zimwegere cyane zimugaze zimwehe ko ubuzima butarangiye n'ikiganana cye ntabwo ubuzima burangiye yego si uwo kujugunwa Jeanime yego si uwo gutabwa oya ni uwo kwegerwa ahubwo rero wenda nanjye mu bindi ariko reka ngaruke kuvuga ku muntu uri mu bihenga acitse intege oya oke cika intege ariko wiha Imana ubwira Imana ngo ndana ni wenge je bose uwitwe isengesho mfite muri njye Jeanime nankubeshye ngo ngiye bose ko ndakomeye ndakomezwa kuko hari aho ngera nkabitekereza nkarira urumva navuye ngo ndibana impeta ndazifite ziremo umvishe niyo mpamvu merci niyo mpamvu tugomba kuba Bosco hafi niyo mpamvu ukeneye abantu n'abakunzi bacu ubundi buri igikomere kigoye si ugukomereka igikomere kigoye kirushijeho kibabaza ni ugukomereka ukaguma wenyine hari ikintu wari uvuze impeta urazifite mu rugo ukaguma wenyine hari ikintu wari uvuze ngo impeta urazifite mu rugo nk'iyo uzirebye impeta gahinda karanyica se nkubeshye meshya abanyarwanda cyangwa abatuye isi ndababara kandi kuzijugunya sinabibasha biragoye tureke n'impeta amafoto amavideo umurenge wacu uri kuri YouTube cyane yego ndajya kubisiba n'amafoto amafoto yose ari kuri YouTube channel andi bara yaguhora yabitse yafite kugeza uyu mwanya abandi bara yafite bizageza igihe mba n'umuntu abara gatreniza atari ko hari n'abajya kanya atari ufite umugore mwiza gusa nzabura kubabarane ariko muri uwo mwanya ndababaye ariko mfite uwunkomeza mu wundi mwanya reka mbabwire mwabana icyo nsorezaho mbasaba nsaba n'itore n'abashumba badukurikiye n'icyo kiganiro tuzagikora itorero hari si yose ariko majority yataye umuhamagaro turebe icyazanye Yesu ni iki yakoze iki yasigiye uwihe muri mitore ese uwo murimo yasigiye itorero iri kuwukora cyangwa itorero riri gukora iby'imitekerereze iyo ngeza noneho n'akababaro n'umujinya birazamuka ndavuga urugero reka nitange ku rugo rwanjye wasanga umushumba agiye kujugunya ngo habayeho icyaha yego cyarabaye Yesu ariko se Yesu yaje gushaka abakirana oya jerime uyu munsi ngo mucyahage inama y'itorero igaterana mu buryo bampagarika ariko ntibaterana uburyo bansura
byo bireze kandi ntagaricyo Kristo yadusigiye ahubwo wa muntu waguye icyaha ni intama yatsike bibiravuga ngo intama yatsikiye umungeri mwiza ayitera ibitugu akagenda akayunga akayirwaza akayiheka yagu yatsikiye kuko uwo watsikiye wagaragaye niwe wagaragaye abatagaragaye niwe benshi none icya kabiri amadini ari kwita kuba sponsor ntari kwita kubo bahawe inshingano bari kwita guhitinga kumenyekana o kwita ku cyatuma ijuru ribamenye rero nsoza ikibazo gihari gikomeye dufite kiri kuzinura reka nkubwire wegere bano bantu bari muri sekira benshi batangire mu idini abenshi bahoze mu makora benshi nabwe ngo ndi umunyamakuru nganira na benshi bahereye mu idini baririmba mu makorari mu worship team ariko bisanga he idini ntabwo rikibaha agaciro urakora kamwe wo kukwegera ahubwo urataranga rero reka nsabe nitorera nsoza torero mutube hafi kuko nimbara agahinda kabaho gakomeye kurusha kandi kose yego ni uguhura n'ibyago ukaba wenyine ndaguha urugero ncika akaboko ntabwo nabaye njyenyine sinigeze mbaza imana ngo mana kubera iki ibi bimbayeho kubera iki nanone nari mfite abantu buri mwanya sehashka ni umustari byari muri korona gusurwa bitemewe ariko bageze aho ubuyobozi bwa sehashka bushyira ku rutonde rw'abantu bagomba gusurwa isaha ku isaha iyo ari yose mama uri mwana wane abantu bacicikana abantu benshi bagusura bacicikana buri mwanya ariko habayeho ikindi kigaragaza mu ruhande rumwe ko habayemo icyaha yego barahunze baragiye ubwo bukristo nubuye ni ukuvuga ngo ikibigara ahubwo abantu bamwe na bamwe nta nubwo barabyemera yuko iyo nda atari iyawe sinzi ibiri mu mitwe yawe cyangwa se akaba ariyo mpamvu ishobora gutuma batagusura oya se nabivuze gutyo sinabashinjije ngo ntibansure kuko harimo abantu muri rusange njye nabivugiye muri rusange yego nabivugiye muri rusange ku isi yose mu rwego rw'itorero n'abakristo ariko urumva n'ubundi abataza harimo akabazo bashyizeho simbizi ntabwo nkavuze sinkazi yego ntawamenya ibiri mu mitima ntawambwiye ngo ikindi mu mutima ni iki oya gusa nyine byanze bikunze abaho geste hari igihe umuntu atavuga ariko icyo akoze kikakwereka icyo kikubwiye mu bushakashatsi bwakozwe u Rwanda ruri mu bihugu bya mbere muri Afurika yose mu bihugu bitatu ahari bya mbere muri Afurika yose igira communication naturelle gakondo yego ifite itangazamakuru gakondo njyewe nawe dushobora kuvuga Jeremy kwicaranye gutya Jeremy ntamenye ko twamuvuze cyane tukaryanira icyo twita kuryanira ni inzara tukayimba izina ariko wangu ngo bacyamatwe cyamatarura muzira mbese ni utuntu turi kwivugira njye nawe ariko dufite mesaje tumuha inkwene cyane ataha noneho hari n'umuntu uguhamagara kuri telefone ukumva ikiganiro arimo arakuganiriza kumva ntimuri kumwe cyane so rero navuga ngo bana mujye mureka guca imanza y'ibintu mutazi y'amakuru mutazi mujye mureka ukuri kw'imana kugaragare kandi ntigutinde cyane so murakoze taragenda tarasoza nubwo turi kugana ku musozo abantu ukuntu bajya bagenda baciranira imanza nk'uko wari uvuze ko hari abajya baguhamagara
ese hari nk'umuntu umwe wari waguhamagara ngo usange ibyo bintu byose niwe wabigeretseho? Oya ntawe. Ahubwo icyo ni icyo mvuga, nubwo atabikugerekaho ahora kubaza ni gute mwamarana icyo gihe cyose mutaryamana. Ni ukuntu byeze muri iki gihe shabosko ushaka kuba uri kumuryamira cyangwa ushobora kuba udashaka ko ibintu bimenye yuko ari ibyawe uri guhunga inshingano ako mukareke. Ntago ari byo, ntago ari byo. Kandi rega niyo se niyo naba nkubeshya umunsi nakubwiza ukuri, urumva nakubwira ngo yitwara aryamanaga koko? Oya, n'ubundi biriya ntago ari ibintu biba ubitangaje nawe cyane. Rero nababwiye ngo rega si uko tudakora amafuti, ahubwo benshi tuzi kuyahisha cyane. Rero nimba twaranaryamanaga tugasanga ari nyange ndi umwere, murambaza iki? Ni iki kintu mbaza? Niba twanaryamanaga mafu none se nge mwamboye yiriye kosa? Rero nimba mfite ikosa, mfite ikosa ryanjye bwite ku giti cyawe. Rero challenge cyangwa guca imanza abakristo bavandimwe tubireke ntago ari ibyacu, ntago ari ibyo twahamagariwe. Murakoze. Reka ikintu numvaga nshaka kubaza, wagiye ugaruka ukuntu uri wenyine mu rugo, uri kuba wenyine muri iyi minsi, ese kuba uri wenyine ni amahitamo yawe kuba wenda ni wowe ubishaka, cyangwa se nta bavandimwe cyangwa se umuntu mufite wamwa muri kumwe waba ukuri iruhande muri iyi minsi itoroshye uri kunyuramo, birumvikana? Cyangwa se ni impamvu zawe ku giti cyawe? Cya mbere si impamvu zanjye bwite, bitewe n'amateka ya buri wese aba afite. Yego. Hari igihe kubona umuntu watibye ngo akuzeho azeme muri kumwe mu rugo ngo ni ibyo biragoye, ntawe wapfa kubona. So wamubonye ntago wamwanga, ariko si uko ahari ntawe uhari. Hari ukuntu uhita wibaza ngo ese abavandimwe, yese barahari? Ariko niba abavandimwe bahari buri wese bafite ibyo akora. Ugiyemo yagiyemo kabiri barubatse bafite ingo zabo. Birumvikana bafite ingo zabo. Gatatu, hari n'igihe usanga bitari ngombwa nawe ngo bitewe n'amateka yanyu bwite yihariye y'ubuzima. Numva sinzi nimusubijwe. Yego. Bosco, tugana ku musozo, hari ibintu byinshi wavuze waciyemo kandi natwe tuzi byatrendinze cyane. Kuri ubu ngubu umutima wawe ni iki wumva wabwira abantu ku bijyanye n'ibyabaye, urugendo rwawe rwa sinema, urugendo rwawe rw'itangazamakuru? Ni iki wabwira abantu bakurikiye Hembura TV? Ndabasaba kunshigikira. Yego. Kuko nta kandi kazi mfite, nta n'ahandi nakura imibereho cyangwa ubuzima, nta n'ahandi nakongera kwiyubakira. Yego. Kuko nta kindi nkishoboye gukora nkoresheje amaboko, ubu ni mu mutwe. Umutwe wanjye rero nta kindi cyanyerekejeho kuko mbikunda, mbifitemo impano. Ndabasaba kunshigikira mu buryo bwose, kuko burya biragoye gutangiza itangazamakuru ufite cano yawe, aho kudafite ibikoresho biragoye. Ubusagize uwumbyara ati kakamera ndakohereje cyane, cyangwa se si yaba mbyaye, yaba aremye cyane, yaba ari papa cyane. Buri iyo kamera ibonetse, haba habonetse uburyo bwo gukora ibiganiro, haba habonetse uburyo bwo gushutinga filime cyane. Urumva yuko yaba guhaye found ikomeye cyane, kandi turizera neza yuko hamwe n'Imana byose birashoboka. Nubu kuba indi episode itarasohoka yuko ari ubushobozi nyine, kuko bisaba amafaranga menshi. Yego. Umva ibikoresho abiki byose, ariko iyo ufite ibikoresho biroroha cyane. Rero ariko hamwe n'Imana n'abantu bayo bayumvira, mwumvira imwuka agira icyo abayobora rwose. Kandi nyine muri gufasha umugisha live, kandi umugisha live nyine murahita mubona umugisha ugaragara cyane. Ni umugisha ugaragara
rero ndabasaba kunshigikira mu buryo bwose arije tujya dutinya vanga mu buryo bwose ngo ukoze na subscribe ngo gashare ngo wabushigikiye. Yes, ni inkunga ya mbere ikomeye ariko nakanyenyeri karakenewe. Oya burya ibintu n'abantu cyane. So rero kuba dufite Imana dufite n'abantu hari icyizere cyuko ibyo byose bizagerwaho. Imana iguha ubuntu, ubuntu bukaguha abantu, abantu bakaguha ibintu, kandi abantu ndabafite cyane. Sawa, murakoze. Cya Bosco, murakoze cyane. Yego, turagushimiye ko waduhaye umwanya ukaza tukaganira. Imana iguhe umugisha. Nawe mwakoze cyane. Turagusabira ishya n'ihirwe mu mirimo yawe ya buri munsi. Kandi natwe uzatwiyambaza turahari, tuzakomeza dufatanye muri byose. Murakoze cyane. Inama zawe turasikeneye, natwe inama zacu turasikeneye, bivuze ko twe turahari. Nka Hembura TV turahari igihe cyose uzadukenera, twe turitanze. Murakoze. Turitanze. Rero dusoza nk'abakristo, yego, reka kona ko tukagira mbere yuko dusenga nk'abakristo, uburyo twatangiye ibiganiro tutangira dusenga, twajya no gusoza tugasenga. Ariko mbere yuko dusenga, ku byo twavuze byose, ni iki wumva warenzaho? Cyo narenzaho, ndabakunda, ndabakunda kandi sinzabatenguha. Sinzabatenguha rwose, nzakora igishoboka ngo tubane neza, tubane mu mahoro, kandi Imana izabidushobozamo mu rukundo. Yego, nta kiruta urukundo. Ni rwo rwa mbere. Nta kiruta urukundo. Ni mu mategeko Imana yadusigiye. Ni wo mwenda. Ni umwenda. Ni umwenda, dufite ideni ry'urukundo. So rero ndabakunda, kuba mbakunda umuntu ugukunda ntacyo ataguha. Cyane. Murakoze. Murakoze cyane. Turagushimiye. Imana iguhe umugisha. Hanyuma reka nanone nk'uko twatangiye dusengera, n'ubundi wongere usenge dusoze. Turagushimiye nanone, twaje tugushima, wabanye natwe, atugiriye neza. Iki kiganiro mwami kizagere kure kandi gifashe imitima ya benshi. Sengeye abababaye, sengeye abahuye n'ibibazo byose, abari mu ntambara n'amakuba. Imana turagusabye ngo ubasange ubahumurize. Reka ineza yawe ibagaragare, urukundo rwawe rubaganze mu izina rya Yesu Kristo. Rero wera wa Israheli, uyu mwanya tugiye kuva hano, ubane natwe, tugire neza. Tukuragije ibindi biganiro byose tuzakora nyuma. Komeza dusige ubwiza bwawe, mavuta yawe tugaragare, we mwami utwereke, twigaragarize. Uhe umugisha abazakireba bose, kandi kizahembura imitima yabo mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Shalom, shalom. Amahoro y'Imana abane namwe mwese. Ndabasuhuje cyane, ndizera aho uri muherereye hose mumeze neza. Ni umukunzi wanyu Bosco Tuyishime Mugisha. Uno mwanya ndaje mbararika mbatumira kugira ngo mushigikire kuri cano yanjye yitwa Umugisha Live. Yitwa Umugisha Live, irimo iracaho ibintu byinshi, amafilme, ibiganiro bitandukanye, ubuhamya, inyigisho. Rero mushigikire mukora subscribe, share, like ndetse na comment.